Ibi wabyizera? Zimwe muri bisi zaba zitangaje kuri iyi si, zifite umwihariko kandi zoroshya ibintu. Ni bisi ndende kandi nini zihagije ku buryo zaza zitwara abagenzi. Mu gihe kigeze ku kiraro, izajya yizinga inyure munsi y'icyo kiraro amahoro, abagenzi batamenya ibibaye. Ikindi nakubwira kuri izi bisi ni uko mu gihe cya embouteillage zaba zifite amaguru atandatu azajya abasha kwizamura akanihina arenga imodoka, ku buryo ki nta n'umugenzi urimo imbere uzarabukwa ikibaye cyangwa se ngo amenye ibibayemo. Ikindi nakubwira kandi ni uko izi bisi ari inshuti cyane y'ibidukikije, kuko zitangije ibidukikije ku buryo zikoze zisevinga. Ni bisi zigira umuvuduko mwinshi ugereranyije n'izindi bisi, zishobora kwirukanka kilometero 80 ku isaha, zikagenda zikagera iyo zigiye. Ikindi nakubwira kandi ni uko zifite ubunini buhambaye, ku buryo ki bisi imwe ishobora kuba yakikorera cyangwa yatwara abagenzi barenga 600, bose bakagera iyo bagiye kandi amahoro. Iki nakubwira ni uko kandi izi bisi zizakoreshwa mu myaka 60 iri imbere, kandi zizaba zigenda ku muvuduko uhambaye. Mu gihe kijyanye no kwimuka umujyi ujya mu wundi, izi bisi zifashisha, kuko zaba zaragenewe imihanda miremire izajya iyivana mu mujyi umwe ikayijyana mu yindi, ikagera kuri bisi aho ziparika igaparika, kandi ikaba ikifatisha kuri apartment cyangwa ku nyubako runaka, abagenzi bakavamo abandi bakajyamo. Ikindi nakubwira kuri izi bisi kandi ni uko zifiteho imirasire y'izuba, ari nacyo gituma iba inshuti yayo cyane y'ibikomoka ku mirasire y'izuba, kuko zizajya zikoreshwa mu gufasha izo ngufu zizikurura, zigatuma zisevinga mu mwanya wa essence. Iki nakubwira kandi kuri izi bisi, zakoreshwa mu mijyi ikomeye cyane nka za New York, zakoreshwa mu mijyi cyane ikomeye nka za London, yewe no muri Afurika zizageramo. Izi bisi kandi, icyo nakubwira, zifite amaguru atandatu. Amaguru atandatu, buri kaguru kose kamwe gafite imbaraga zo kuba katerura kandi kagakoresha mu buryo buhambaye. Ikindi kandi ugomba kumenya kuri izi bisi ni uko umushinga wo kuzikora watangiye. Abahanga mu gutunganya imodoka batangiye kuyidizayininga. Iyi modoka y'agatangaza izaba ibayemo mu kinyejana cyacu cy'abantu babayeho muri kino kinyejana turimo. Ikindi kandi nakubwira ni uko abantu bose bazaba babasha gufite ku mafaranga bazabasha kuyigurira, kuko iyi bisi izashyirwa ku giciro cyo hasi, ku buryo ki cyangwa se amakampani cyangwa se amakompani akomeye agerageza gukora umurimo wo gutwara abantu n'ibintu azagerageza kwafodinga iki gicuruzwa. Ese nawe uzaba uhari? Njye nzaba mpari. Nizere ko Imana izagufasha cyangwa se ikagushyiramo agatege, ukazaba wirebereshereza amaso ibitangaza no gukomera kw'ikiremwamuntu mu myaka iri imbere. Ciao ciao! Kora subscribe, like and share mu gihe ukomeza kubona ibindi biganiro bitandukanye cyangwa se kukugezaho utundi tuntu tw'ubwenge. Turi kumwe.